Reka turekina neza cyane hariya, Bigabi Gabriel Magalhães dos Santos kina neza cyane hariya, De Horse, Declan Rice na William Saliba, Andre Gabriel, Rolls Royce, Martin Zubimendi, Banes Supermendi, Delon Shaka, Ereza Bigabi ni Gabriel Magalhães dos Santos kina neza umupira rufite Piero Hincapié, Martin Reina, El Kaiser, Kaiser arindura cross ari imbere zamu, ariko Bukayo, attention, arakontorora, attention, reka ture Bukayo, Bukayo muri babiri, attention, iso birasa mu kirenge, Arsenal depoza. Magic FM. Yitwa Lisandro Martinez, mwite Bucaman. Iyi ntabwo ari City, witonde, ntabwo warandi umeze nk'uri muri firigo. Arsenal mufite, Arsenal ifite imirabyo, ifite inkuba, ikagira za katyusha gusa. Arsenal ni umuriro wo kotera kure, nyamuneka. Igikenewe nta kindi kitari imibare ivuga y'ibitego kuri kapitani Martin Ode. Reba neza cyane, Maria beze extérieur du pied, passe trivera magique, passe ubwunyunyu, passe ya the king mwiterire, maze uwitwa Flying Dutch Boy Juliet imbere, David Normani itaba karame, itaba nk'inkotanyi, maze arangije abwira Lisandro Martinez ati: "Si ukubatsinda gusa, n'amajipo turayabaha, muzayambara nk'urwibutso rubi." Depozamo Seniramensi, atanga abagabo, Man U barayirasa. Ese Man U gutsinda igitego habe namba? Ese Man U yaba byibuze iri kwegera mu rw'amahina? Aho ni kure, ni mu nzozi. Ese Man U hari icyizere itanga? Kereka Imana niyo ibizi. Manchester United 0, Arsenal 1. Magic FM. Manchester United bayikaze kuri Emirates, iminota 30 yari ihagije ngo bayibwire: "Turakaza neza i Londres, iwanyu ni mu cyaro, waje mu murwa mukuru w'Ubwongereza." Barayibwira ati: "Banza wumve uko mu mujyi hamera, banza wiyakire, umenye ko mu mujyi ari mu mujyi, atari mu cyaro." Lisandro Martinez Linca arazirika, arazirika cyane, birangira aciye imigozi, umupira wishyirira mu rushundura. Attention, Arsenal yakangutse. Passe z'imikororombya, z'imirabyo, attention, Kamurara arakwica. Bukayo yawutanze neza cyane kwa Eric Kaizel, Piero Hincapié, Martin Reina, talonnade hariya Ritopi, uwitwa Diogo Dalot Jose Teixeira da Silva aza nabi hariya, amazu witwa Piero Hincapié, Martin Reina, bamwita Kayizari, aramubwira ati: "Bya Kayizari bihabwe nyirabyo." Kayizari kubita cobu, ndagwisha icyo bita umugongo. Yesu we! Abagera kuri miliyoni 700 kuri iyi si bari kureba iyi match ya Arsenal Man U. Attention kado, attention Mbeumo, Mbeumo, Man U agurutse abafana Emirates. Magic FM. Bati: "Nibyo, nimwe ba mbere ku rutonde rwa shampiyona, reka tubyemere." Atariko nimujya mu bikombe muri rusange, Premier League muri abana. Ati: "Nibyo, muri aba mbere, reka tubyemere." Nimujya mu nsinzi nyinshi ku mpande. Arakambakamba ati: "Nibyo, muraba mbere, reka tubyemere, ariko nimujya mu bigendanye n'ibikombe i Burayi, bwo noneho ntimuravuka." Bati: "Nibyo, muraba mbere, reka tubihe agaciro, ariko nimujya muri défense nziza yabayemo mu mateka y'Abongereza, nawe uripima hagati ya Vidic na Ferdinand. Niyo mpamvu amakosa yanyu abyaye igitego cya Manchester." Martin Zubimendi Barnes bamwita ngo Supermendi, yewe ariko we bamwita Deron Shaka. Gurisha Arsenal ku kiranguzo. Uyu musore ukomoka za Kameruni yariya yitwa Bryan Mbeumo, Jiretetse Donge Marso, tsinda igitego cya munani muri Premier League, assist yo ni imwe, match ni 18. Manchester ijya mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu. Manchester irekura amagora zo Arsenal bikangamo ishoti rimwe riganiza mu Manchester, igitego kimwe, Arsenal kimwe. Match ihinduka umuriro. Arsenal, Arteta ahagurutsa bike n'urupapuro, ibyo kwiga ubu byabaye byinshi. Tanke utanze kwa Buchaman, Patrick Dorgu inde na Bruno, tiktakara Bruno, attention, iso Katyusha, iso umutingitirandani, iso senya amazu maremare randani, iso iminara ibura network, iso dore ugasenya umujyi abantu biyubakiye imyaka n'ayindi, iso rekuramo icyitwa inkuba, imirabyo mu mujyi, benshi barihishe mu mujyi, benshi barahunze, mucunga bimukira batawuvamo. Rekura missile, rekura David Martin yarihungira arataha. David Martin yaba mukuru umutima Manchester. Patrick Dorgu, iyi zahabu Amorim uzahora uyibukirwa, iyi zahabu Amorim bazayiguhera agaciro. Benshi ntibamwemeraga. Rastaman, Rastaman avuga ati: "Rastaman never die." Mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu n'ikipe yitwa Manchester United. Baba amashitani atukura akanga amababa arasibira ndani, imbunda z'imisada Arsenal baraziyaka ku manywa y'ihangu. Dore ubwo barasira icyarimwe, ntabwo ari ukujyana umwe kuri umwe. Stade yose arayubika, stade yose araryamisha, stade yose ararambika. Arteta yifata amapfubyi, Arsenal bajugunya mu bishanga. Gorazo, gorazo, Patrick Dorgu arasama gorazo ya gatatu muri Premier League, assist eshatu. Abafana ba Arsenal batangira kureba imiryezi. Magic FM. Zubimendi afashe Arsenal ayitanga muri make make. Gake gake. Ayijyanye mu gasoko ka nimugoroba. Gake gake. Attention, attention, Dorgu iso. Dore ubwo ntawe umva ubwire ba Mateus Kunyame. Kumera agashariro. Eh, cyane. Attention, attention, bayiteye deposamo, deposamo Mikel Merino Zazo. Bayita Seno, bayita Seno, bayita Seno! Igitego cya 18 ku mupira w'umuterekano mu kavuyo kenshi. Mikel Merino Zazon aratabara, aseswa ntiwitwaze ku mupira wari wabanje kuguhuma amaso. Rekuramo, tsinda igitego cya kane muri Premier League. Mikel Merino, assist eshatu. Hari impamvu bamwita iri filozofa, ubwenge bwinshi, imitekerereze iremereye ihambaye, ibidashobora bataka, ibidashobora bazaniwe ako kazi azi kubitunganya kandi mu gihe mu buryo bwe. Golazo, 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 golazo! Arsenal Teta ijya mu bicu, jya mu bicu, jya mu bicu! Sibisubiza abafana imitima mu gitereko, bikoza mu bicu. Thierry Henry, Ian Wright, abarejenderi bari bakonjewe cyane, bamanjiriwe, bongera kubona akamwenyu ku maso yabo. Arsenal 2, Man U 2. Attention, Mateus Cunha, Santos da Carneiro, Cunha, Isso! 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 Yitwa Mateus Cunha! Mateus Cunha Santos da Carneiro! Mateus Cunha! Tsinda igitego cya gatanu muri Premier League! Uruhare rw'ibitego 7, yongeyeho assist 2. Aravuga ati: "Arsenal, Arsenal muryame! Arsenal, Arsenal rambika! Arsenal, Arsenal ryamisha! Vutu, vutu, vutu! Fimu, fimu, fimu!" Abasore bashya ba Manchester United bararemereye, ibyangu byemere. Ese Michael Carrick, ese uwitwa Steve Holland, ese Jonathan Woodgate, ese Johnny Evans, ese mwaje gutoza ibyo mwize cyangwa inazi yafu muri kumwe? Ese abakuru barabaherekeje? Dore icyo bita za katyusha, dore icyo bita za missile, dore icyo bita kwica bubi, dore icyo bita kunogonora. Harya ngo umuzamu Martin Raya ngo ni uwa kangahe? Ayinya! Mikel Arteta ajugunya mu bisanga, Nicolas Jover irambikaho mu bisokoro, uwitwa Thierry Henry na Ivan na Ian Wright jugunya mu masaka. Manchester United kuri Emirates irahasenya. Manchester United London iraryamisha iminara, network barajugunya. Manchester United yagurutse City nk'abaturanyi, bati: "Ntabwo muri abaturanyi beza, mubibarire, ariko byibuze muzibuke ko akazi twakabafashije." Mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu! Imbunda zirasira kuri Arsenal irimo irazumva muri filime. Manchester United ifite ba sniper, sniper Mbeumo, sniper Dorgu, sniper Mateus Cunha, maze abyinisha samba do Beira, byinisha samba rundu, byinisha samba capoeira, byinisha samba boy! 3, Arsenal 2. Magic FM. Arsenal aya mano nibona na rimwe birasaba gushima Imana pe. Mateus Cunha ni umwe mu basore bakina muri Premier League bazi gutsinda ibitego by'inyuma ya box, kumuha umwanya arakwica. Ah, bamwita Arteta, na rimwe kuribona biragorana. Attention. Attention, reka turebekera neza cyane, ari Arsenal.